Murakoze cyane rero inshuti zacu bavandimwe bakunzi bacu TV Rwanda, tukaba kuri iyi episode turi kumwe n'abantu bakeye ariko ubu abantu babiri ni abantu babiri n'abantu babiri njyewe nawe umuhirwe wajya abantu babiri njyewe n'uyu ukaba umuhirwe amanyatsi kuki wikuza mbese mbara abantu bangaye ubu nzavuga mbara abantu bangaye andi iyo tama bagusomyeho ndiwe narikubisha situru wayo gute nase komana sagututse nese aba isafuriya none se nawe isafuriya umuntu mukubise niyo bafata strike bakayikora nase n'inyoni ziri kugaburirana uyu ni umuneke uri umununi uri kumuhonda umunwa noneho ndimo kunonira none ndikwivanga ibyo ntazishanga aho nababwira ivanga vange ariko buriya nzovu rwose urabizi abantu abafana bawe barakwemera inshuti zawe zirakwemera natwe abacu TV Rwanda natwe turakwemera muranyine rwose ni iki kintu kizabonye kuri uyu mwana w'umukobwa uyu mwana w'umukobwa arakeye sibyo nubwo inge turivuze ngo inge turanide wanturi umva maheru kandi nagutimbura uyu mwana arakebye ndanamwemera sibyo urangira ikintu banyingetura sibyo rero uyu mwana ikintu namubonyeho cyiza afite amataye no kuri kw'imana urazamuka oh my god ndagukunda ijotende akajonde ngo muririmbeze nuno aya ni kajete ngo muririmbire muririmbire akarahagije nubwo wamutondagura ari wabyita ishimwe ngo jete ariko ngwe kare yambwiye ngo iryinyo ryawe ryavuyemo ngo ntiyakwemera nibyo wowe iranenyenya nabari inyenya y'imfura niyo bantu abantu tuvuka inyanza inyanza iyo mu majyepfo tugira inyinya yimpfunya iwabo w'abantu yimpfunya ntabwo yimpfunya neza tubaye bya bitoki bya bindi bitaga impfunya neza ntabwo uri impfunya wowe reka dore nk'abinjira mu gusa ndavuze mu kiro bakapfata mbyino umukora nyese ngo ndinge turasha nawe ndagufite ka ariko nta kahe kajambo ushobora kuba wabwira inzovu nuko mu maso afite agahanga wagira ni witeguruye ngatega irugi umutwe wajya ni wiruta urugi ugira ngo ngire umutwe wagira ngo ni ijeki ijeki iba ifite akantu kazamura imodoka ari gutya ako gahanga kawagira ngo nako ni ijeki mbese ariko warapfuye imiryango yawe irenga kose reka twumve Justine nawe agira icyo abwira inzovu ni akahe kajambo keza cyangwa akabi wabwira inzovu hanyuma akandi ukabwire na pasiteri Manase ngewe kanabwira n'abaturanyi we nta n'ikibazo dufite ntugasaze birinde kandi uragahora ubona ibirayi kujya mu kibazo kitazagabanuka n'umuturanyi umuzimya muriro ntashaka kamera kameramani we ntacyo mubwira se njye ntacyo wambwira nzabuze cyangwa umukobwa niwe ukakubwira umukobwa nawe mubwira mbwira shaka uranyemera unyemera hehe unyemera ahantu ko n'uburebure bwanjye butagerayo kamera ma ujye uhora ucunga iyo kamera we ntizagucike ngo ikubite hasi ipfubije video se kuri kamera mani ngeyo mutabanye neza agufirima nabi urusura rukaza umeze nk'urwanzovu wabaye nka nzovu niba buri mwana azi ko azi umeze nka nzovu cyangwa yabidukora akubiri kamera mani nzovu ko yirabura uriya kamera amufata isetingi kamera se ubundi nzovu tumukatinga ukwe tukamuzuminga tukabona gushyiramo none se urabona wowe amasiganwa y'inkwavu wajya na kanyamasyo nta nambaye akanyamasyo wowe yagenewe urugero naguhaga
Igiye gukorwa n'umuntu bita Pasteur Manase yeke umuteka mutwe kaputambye mutwe w'intamahara mutwe w'inka mutwe wa Sarijeri mutwe w'umwandiko umuteka mutwe ndoke tubone ko dukomeza no kuri iki gihuru none na iki gihuru tukaba turi kumwe none n'umukobwa mwiza Justin mwiza ugira ibitwenge byinshi hanyuma tukaba tugiye kwinjira rero muri mbigenze nte y'uyu munsi murabizi abakunzi bacu baba baragiye batwandikira umunaka twandikira ngira ngo nkuko bamaze kubimenyera umuntu uburyo yandika ikibazo afite cyangwa icyifuzo cyangwa igitekerezo yandika code agashyiraho utudomo tubiri yarangiza agashyiraho wenda izina ry'ikintu runaka igikombe isahane iki ikaba ariyo code no kugira ngo umuntu azabashe kumenya igitekerezo cye kuko nuvuga amazina y'umuntu ntabwo tuzayavuga hangaha mutangire ngo runaka ngo umugabo wanjye witwa runaka ntabwo tuzayavuga ariko ya code tuzayimenya tuyivuge wowe uzakurikirane code yawe umenye ko ari wowe twavuze ya hanyuma umuntu rero watwandikiye ejo rwose umuntu watwandikiye ufite code yanditse code utudomo tubiri ibuye yaravuze ati mwiriwe bakunzi bayobozi bacu abacu TV Rwanda turabakunda hanyuma nkaba mbandikiye bitewe n'ikibazo mfite mwiriwe neza mfite ikibazo kinkomereye nshaka ko mwangiraho inama nagize ikibazo nkiri muto ngira ikibazo cyo kutabyara nta hantu ntagiye kwivuza habaho ariko byaranze nagerageje no kuryamana n'abakobwa benshi batandukanye nabyo byaranze ngo kandi mfite umukobwa unkunda ku buryo na bya bindi byo kurwara indege yayirwara ashaka ko tubana nanjye bikantera agahinda kuko mpora n'ikiniga cy'uko dushobora kuzabana simutera inda mungire inama uyu mukobwa mushake cyangwa mbyihorere nigumiraho nikorere ibisanzwe by'abagabo n'abakobwa yikinisha se oya nyine ubwo urumva nta kwakunda kujya gutya agahamagara nka Justin akavugira ati kayimukoza aje agahamagara Solange kayimutindura ntabwo mbivuze zazo ngo aryeme oya uratwandikiye uravuga ko yavuze aravuze ngo yagerageje kuryama n'abakobwa benshi nta n'umwe uramubwira ko yamuteye inda none afite umukobwa umukunda byo kuba babana aribaza ati se nitubana ntituzabyara bizagenda bite none mureke cyangwa munemere mbane nawe babimuse nzo uwo musore mugira inama nubwo mba aryamye n'abakobwa benshi barana boneka bwera nani kabwera nyine yarabazengurutse niwo mukobwa nubwo bazabana nani ntabwo azamuhaza nawe azakomeza abirukanwemo nubwo yazabana n'uwo avuga kugira ngo yicishe agahinduwa mukobwa ngewe umukobwa namureka akakomeza akabiruka nkamo n'ubundi wowe kuko mbyumva ashobora kuba abakobwa batumyana wenda ntamuzane niba ashaka ko babana babane babanze bagerageze ahitinya sitarumva ariko niba atangiye wumva bivuze ngo yatangiye kubikora akiri muto amaze kugira ngo umuntu ninde afata umwanzuro icyemezo ivuga ngo ngiye kwandika ngisha inama ubwo usumva aryamye no kugwa bangana buri munsi ya 20 se kandi uvuze ngo akoreraho mu myaka myinshi mbe abakobwa nka 20 umbaze inshura bikoze none ko zirenze 104 nuse nimba nta numwe ratera inda ubungu ni igihu umva akomeza bane n'uwo mukobwa nanjye nunze muryanyu uwo muhungu uvuze ntabyara ntabwo aryamana ko warenze mirongo nta nkura ko ngo muteye nda nta n'uwanamubeshye nta n'iyavuye nabivuze cyangwa kubwa senge kuva mu rwanda nabagisha inama rero inama nta yindi biro mukobwa uti ntabwo wenda mfite kubana nawe hato tuzamutera agahinda mwamara imyaka 10 ntakuyanganire kandi baramugejeje mu rugo ugasanga muri make wimukinisha igume gutyo wiyakire nibyanga
Okay. Nanjye reka ngire nka kantu. Wowe byagenda gute nkawe Justin, Justine uramutsigeze mu rugo ukabona umwaka wa mbere gahunda nta kubyara. Wa kabiri gahunda nta kubyara. Ku mwaka wa gatatu wa kane wowe wabigenza gute? Reka twishyire wishyire mu mwanya w'uwo mugore cyangwa uwo mukobwa aramutse abanye n'uwo musore. Mwebuganyu mwebabiri ubundi hagati y'abantu bumvikane. Iyo mugiye kwa muganga umwaka umwe ushobora kwihangana cyangwa ibiri nako ushobora kwihangana. Ariko nabwo uragerageza. Wajya kwa muganga hari igihe bakubwira ngo umugabo niwe ubyara ariko wowe ntubyara. Icyo gihe uhita ufata umwanzuro. Hari igihe babwira ngo mwese muri bazima nimutegereze igihe amaraso yanyu azahurira. Hari igihe rero biba ngombwa mukabyara. Nta bantu se babyara bamaze imyaka icumi kandi babana bakaza kugera aho bakabyara. Habaho kwihangana iyo hatabayeho kwihangana kuko hakunda abantu batandukanye ariko iyo bihangana hari igihe bigenda neza. Cyangwa se bakabaho gutyo. Kuryo warungura abakobwa barenze mirongo ugifite no kuzabyara bijya kuburi ikese niba arabura aha. Ubura hamwe. Ubyaye yashaje. Ari washushaje cyane Sara. Sara niyo akuna bura muno bari umusa. Si yaje kubyara. Nise ko harumwe bayo kuri ise yarurema harundi wigize umva byaye nka Sara. Muri Sara ni mwene ndewe ndani hanabaye. Eh barahare. Bafite imyaka 80. Nabivuze ngo uri umutubu. Wewe bafite imyaka 80. Abugeze wumva? Oya. Na 30 ntiyabyara. Ni nanzovu maze bari umukobwa akaba atakibyara ari fite imyaka. Oya, na bakanza gusarengeje imyaka 27. Yewe we. 27 gomeze bwanwa ha. 27 ni verita. Ni yibibaza ari. Ari kubyiruka. Wasanga 27 y'imyaka. Ataragukaje zishakira kanga. Yego yego akoka ishakira kana ko muzabukuru yego ufite imyaka 27 gusengeza muzabukuru nyine ntago gashaka nona mukomezanye mugeze muzabukuru muzashaka kanya akana ndavuga aka kanya ese bwo aka gashaka kanya mwikoze haruguru hariya mukaza ese bwo ndizavu iyi kweto ayambara koko Nzovu ntabwo umuntu nayihagurutse. Sha namuhagurutse ufite permit ikinyabiziga. Ikinyabiziga ndagifite Panama Papers. Tuzabisubiza. Nzovu reka ngira amafatiri nkayatambutse. Hanyuma nanone umukunzi wacu uyu tukaba tugira ngo nawe tumugire inama. Yaratwandikiye afite code ivuga ngo ibishyimbo. Mishimo ubwo nyine arabikunda niyo code yahisemo ubwo nyine ni ukugira ngo nawe niyumva bavuze ibishyimbo ahita amenya ati cya kimwe natanze hanyuma nagira ngo nanjye mumfashe mu ngira inama icyo nakora njye n'abavandimwe banjye twagize ibyago dupfusha mama wacu none papa wacu imitungo yose yatangiye kuyigurisha uruhongohongo akayarya wenyine yarahiye ko nta mwana n'umwe yahaho n'igice cya metero ku mitungo yose afite none nagira ngo mbaze ese nubwo umubyeyi atanga umunani ari uko abishatse kuwutagaguza byo biremewe ese nubwo mama yapfuye twe nk'abana tukaba dusigaye turi bane nta ruhare dufite ku mitungo yari ya mama ubwo se papa wacu we aramutse arwaye yakwitabwaho nande ko imitungo ayigurisha akayinywera mu gasozi akayisambanira n'abandi bagore twamubaza akavuga ko ngo tuzishakire iyacu twarakuze none dukora iki tujye kumurega tubyihorere dutere ibyo dukora iki Manase bane kuri muzehe ngewe uko usanga anganya imyaka n'uwo musaza yo kurya abana ngewe numva ko abo bana barimo kurengana numva barimo kurengana nimba mama wa yaritabye imana akigendera papa wabo agafata ubutaka yari afite akaba arimo kugurisha akagenda agasambana n'abandi bagore yagashakamo n'abandi bagore nk'uko ari gufata na kimwe cya kabiri nk'ubutaka inda aba yarageneye nyina w'abo bana akabuha abo bana none ikindi gipande agakomeza kukibyoshyamo akaba yagishakiramo agakomeza agasabana n'abandi bagore kuko uwo mugabo nawe bwacyari muto aracyashaka ibintu kandi umugore yitabye imana
ariko akabanza abo bana uburenganzira agasa nk'abafata igipande nk'icyo nyine yakoreshaga igihe yari akiriho kikajya ku ruhande rw'abo bakoreshaga igihe yari akiriho kikajya ku ruhande rw'abo bana ndumva abo bana barimo kurengana nyamara ku bafana bose ba Nzovu ntekereza ko Nzovu afite ingingo afite n'ibitekerezo burya nubwo waherena na Karuna mutuka I'm going to go to the house. Wo mu kirere nk'inyoni ariko abo bana barerengana abawe uyabwo uwo mugabo banje bari Nzovu noneho uyu munsi ndahuza na Nzovu abo bana bararenganye ubundi nibo mugabo yubatse urugo akageza ubwo umugore agapfa bivuze ngo iyo sambu uwo mugore n'umugabo bawifitanye bombi sibyo bivuze ngo rimwe umugore apfuye umugabo agomba kumenya ngo wenda ndashaka undi mugore ariko aba bana bangeza baho bati nimba he sambu yabo bayimenye wenda bazamenya uko bagomba kuyigenza kugira ngo babeho ariko kwifata akagurisha isambu azi ngo afite abo bana nta nubwo agiye kubaka ahandi aramutse agize ikibazo gituma agaruka muri urwo rugo yarabimaze nifuza kurushya abo bana rero bagenda abwira ubuyobozi bahagarike uwo musaza nta abatemere kongera kugurisha abo bana ataje kumusenga nuko njye mbumva turi kumwe yego murakoze ya ndumva wenda mubyibuke abantu bashaka kutwandikira n'ubundi wandika code ugashyiraho izina rya code wenda ushobora gushyiraho igikoni ukatwandikira kuri WhatsApp ni nimero ya WhatsApp kuri 07/18/84566 07/18/84566 ntabwo ikibazo cyawe rwose tuzagisiga n'umunsi warimwe hanyuma inama mukaba mugiriye abo bana ko bagenda bakajya mu buyobozi zino bwagarika umusaza mbere yuko agiye kugurisha akajya asinyirwa n'aba bana aha undi dufite hano ati ndi umugabo buri muntu utangiye avuga ati ndi umugabo reka mbanze ntangire uko yabyanditse turabakunda inshuti zacu abacu TV Rwanda nanjye nifuje kubandikira mbagisha inama hanyuma kode yanjye ni ubwanditse kode yanjye ni igikoni ndi umugabo maranye imyaka 4 n'umugore wanjye ariko ntabwo turabona urubyaro imyaka ine ubwo hari hashize imyaka 2 nagiye kwa muganga njyenyine ngo ndebe niba ari njyewe ufite ikibazo koko nsanga ni njye ariko ndyumaho murabyumva afite kode yitwa igikoni nsanga ni njye ariko ndyumaho sinabwira umugore kuko numvaga namenya ukuri azanta kuko nta kindi azaba ntezeho cyane ko nzi neza ko yashatse ashaka kubyara aranabivuga kenshi ko aramutse abyaye intego ye ku isi yaba yigezeho amaze igihe kinini rero ashaka ko tujya kwa muganga ariko nkihagararaho kuko nzi ko ikibazo ari njyewe nakomeza kwanga kujyayo kugira ngo atabimenye none asigaye yirirwa arira ndetse ntitukinavugana wumve ko na gahunda zisanzwe nazo zahagaze muri iki koko ko mfite ubwoba ko namenya ko ntabyara azahita ncika mungire inama Nzovu icyo kibazo ko ariganje imbuto icyo kibazo rero icyo kirakomeye nakabari no gukubita akabari ntabwo bikiri ni ibiki mati ni ukuryama gusa
ariko n'ukuryama gusa nzovuye ndashaka buri umwana akabaro kabaye kabaho ndwe buri umwana nzovuye nta kibazo akwihangana n'uko n'isubwo kutagira umwana ikibazo ikibina kabari ushaka umwana mu muhanda ukamurera ukamureba ariko akabaro nura akaba kabaho n'isubwo umugabo nawe nicyo kibazo afite nzagira nekazanjye oya kutabyara si ikibazo cyane nzovuye ku ruhande rwanjye bati niba uri ndiye akabaro kabaga kabaho ah mana sinagisubiza nawe yewe umugabo rero aho ugeze byo naka afite ikosa umugabo kurande rumwe afite ikosa umugore wawe ni umuntu ugomba kumenya amabanga yawe kuko ni ibanga ry'urugo ririye kuba rifasha akajya kwa muganga wenyine kuki se ubundi yiketse nta cyangwa kubyabiri ku mugore bivuze ngo hari n'ibindi ashobora kuba mukinga umugore atazi niba rumaze imyaka ine batabyara yakaba yaraketse ko bishobora kuba ari ibya bombi basi bakajyana ariko kubera mucenda ati kangiye yari yikekaga n'ubundi rero niba wa mugabo we uri kutwumva uyu munsi ukaba waragiye wo mu ibanga ugasafite icyo kibazo wigihisha umugore ubundi se amaherezo naya amaherezo naya niba icyo gushatse ari ukubyara hari igihe azagutugarika mpaka gutora n'abagabo mu muryango ati tuza kujya kwa muganga tuni ikibazo dufite nyese uzabyanga nabwo nubyanga kabiri gatatu azakeka ko ubizi azaca yigende ni byiza rero bimubwire niba ashaka kubaka ushobora gushikama ko bati mani byo wangeneye ubwo wamuhaye umugabo none ntabyara niba ari uyu wamuhaye ubu n'umusaraba wanjye nzawihanganira kimwe n'uko mwagenda kuko nzovu yari ayobozi mushaka umwana mu muhanda abo bana benshi badafite n'ubu barera mukazana abana mukarera abo ngabo cyangwa se byakwanga mukareba abo bagabo bo ku ruhande bumvikanye ngenda akamukubyara biba birashoboka ndetse gusa ugiye nko kwa nzovu ntiyabyara nuko yaza ari mu ngufenda ubwo ahita umenya ko ari njye wamubyaye bahita babikeka abo bana baba bose ni bagufi ako nzovu niba atari bagufite abana bangahe ako ngo uburebure bwose bwariteranyirije ngo bujya ahandi iyo ndi mu kabari ikamera gutya abasekirite baracunga ngo nibye kavide ngo ngashyira mu ipantaro noneho ari nk'iribwa imbwa y'igisamba yirya iminsi ingahe iyabahungu ndavuga wowe imbwa y'igisamba yirya iminsi ingahe yewe we nzovu rero ariko aranabeshya no gukanga abantu iyo nama y'umugabo nabwira umugore amubwiza ukuri umugore niba amukunda kuko bazabigenza ariko ntamurimanganye ubusa amaherezo reka ngize akabazo k'amatsiko nkawe mugiye kwa muganga ari wowe maze imyaka ine maranye na nzovu murabyara imyaka ine irashize mugiye kwa muganga ugezeyo usanga nzovu bya bindi yirirwaga akubwira ati jyewe ndakomenda akazi ugasanga wapi wabigenza ute wamucika nk'uko uyu mugabo impungenge azifite wafata umwanzuro wo kuvuga uti reka ndugumemo niko zubakwa nta kundi wamuca inyuma mu bana ko hari solisiyo wahita utekere wabigenza ute nkawe ikintu cya mbere cyambabaza ni ugusanga yari abimisha yarasanzwe abizi nicyo kibazo ariko atarabizi nyuma n'ibyo avuga none buriya abantu ngereka ndebe abantu bajya kubana umwe akunda undi yaramukunze abo niba babanye barakundanye bihanganiye ibibabaho byose bakakomeza bakabana bakihanganira undi sibyo ariko urumva uwo mugore yashatse yavuze ngo yashatse ashaka kubyara ndetse kuko uramutse anabyaye yaba akabije inzozi ze buri wese ashaka burya ashaka kubyara ubundi sibyo iyo byanze rero iyo byanze mwese murakomeza mukabana kuko akurumva uwo mugore ni inzozi ze ni papa si none se inzozi niko bose bazikabya none se niba byanze nyine ubundi manasi ariko se buriya njye ntekereza ko yakwemera yazi umugore yazagira nka gutya rimwe babyumvikana n'umugabo akadomo kawe ukagenda yagira amahirwe yatwitira ahandi ese wa mugani buriya umugabo umwana n'ubundi ntiturera abana batari abacu noneho tuvuge umugabo we arabizi saa kumi gusa ko atabyara umugore yikojeje hari agahita atwita
kwandika mukomeze mwandike ntago twebwe tugire ikibazo cyo gusoma ndumva ngira ngo wenda turakomeza kugenda tuzakomeza kugenda tubazanira n'abandi batumirwa batandukanye muzamubona hano kenshi Manase Justine muzamubona hano n'izindi shuti n'abandi bazaza n'abandi muzababona bagenda basubiza ibibazo bigiye bihari hanyuma mbere yuko dusoza niki kintu ushobora kuba wagira inama we yesi nabantu cyane cyane abagore baba bari mu rugo ariko akuburyo yicara akavuga ati yewe umugabo wanjye rwose ikintu cyo kuvuga ngo niba atanteye inda munsi y'ibirenge niho ndi bumwereke ikibazo gikomeye icyo ngicyo kuvuga ngo umugabo ngo ntaka niba atanteye inda ndigendeye iyo mugabo ashobo nta muntu utifuza kubyara rega niwo ngo uwo mugabo wawe ntago abayanze kwigutera kubera ko atabishaka nta nubwo abanze kwigutera kubera ko nawe adakunze abana hari ubwo biba byaranze pe ntabwo abantu bose bashaka ikintu ariko bakigeraho muricara mukabiganiraho cyane cyane nk'iyo mwasezeranye mpa mwasezeranye ibi bintu byiza niyo mpamvu rero ibyo bibi ni byiza ntabwo ubuzi ngo hazaba bizaba ari ibihe bizaba ari ibi nibyo ngibyo biri muri ibyo bibe muba mwasezeranye niyo mpamvu rero muba mugomba kwumvikana nyine mukabana kugeza ku gupfa kuko abantu batandukana bari kuvuga ko babasezeranye mbere ya hanyuma wenda murakoze Manase hari icyo wongeraho binakongera no kugira ngo abantu batange comment kuri ibintu twa twavuze kandi banatinye ko batubwire cyane ko dukoresha code ntumyanzina ni byande kandi ube maso ukore subscribe n'utarayikora kore ko kazogera kugira ngo notification yose igikugeraho ikibazo wabajije kitazasubizwa utari nawe nabaye bimeze ni mujye mu horo online ikibazo wabajije gisubizwe niba utananyuzwe wongere ubaze ikindi kandi mube open cyane mutubwire na inbox wacayo tukore uko tubigenza turabakunda cyane bose ya nanone nkomeza kubibutsa ko wandika ijambo code utudomo tubiri ugashyiraho ugatangira watangira wivuga amazina yawe ntituzayasoma nuvuga amazina y'umuntu ntabwo tuzayasoma wewe vuga gusa uvuga uti ngiye ikibazo mfite gutya gusa tuzasoma ngo kode so murakoze cyane rero reka dusore neje ubundi nakagaruka turabakunda cyane.